مرة بقيت. Nabonye utumodokari twinshi turi mu muhanda tugenda nicaye hari. Ngiye kubona mbona habonetse ikintu kimeze nka cya misire. Mbona turagonganya utundi twahirima turakocagurana ngiye kubona mbona inzugi zahombanye ibintu byapfuye ukuntu ariko ngiye kubona. Ngiye kubona. Mbona Yerere Morapota Jean de la Cormosa Beautiful Abaye bitanga Zaburi nshya hari igice cya 10 cyo kwa Yeremiya murongo wa 4 havuga ngo iki mwahageze musanga havuga ngo iki igice cya 10 cyo kwa Yeremiya murongo wa 4 musanze havuga ngo iki nanjye nkitegura aho hageze ngo avuge barasiga we bashyiraho amafaranga barasigiriza barajijisha byari bibi barahomereza bashaka uburyo ibyo bemeje byemerwa basiga ifeza bashyiramo kode batambikamo konda barambikamo umunyu batambikamo isukari bashakisha uburyo bagira no mu bapfumu mu bacumyi no mu bakonikoni barundamo ingufu bashyiramo agatuza bakwega amaboko batambikamo pinya barasutira barahamya barahambira barakanira barakanangira barahena barahenura barasiga we komeza usome hanyuma bateramo imisimari bashimangiza inyundo baravuma baravunagura baravuga bati bigufate hanyuma ngo kugira ngo bitajegajega iyera y'Isiraheli umwami basumba wamamaye umuterankunga w'abera yambwiye ngo imisumari bakwikiyemo uyu munsi arayikwikururamo arayikwikururamo arayirandura ayiwe Yeah! Kando ma ezona wiza masha yi with the pro na sariko. Kandi reka mbabwire. Uko ni ukuri kw'Imana ni ijambo ryawe. Nabonye utumodokari twinshi turi mu muhanda tugenda nicaye hari. Ngiye kubona mbona habonetse ikintu kimeze nka cya misire. Mbona turagonganya utundi twahirima turakocagurana ngiye kubona mbona inzugi zahombanye ibintu byapfuye ukuntu ariko ngiye kubona mbona zavanywe mu ihirimiro mbona zakuwe mu isundukiro mbona zazanywe ahantu zigomba gukorwa zigasubizwa mu buzima bwazo utwo tumodoka maze mbona bakubyi mbona bazanye ibintu bimeze nk bahomaho barahonda maze bahomaho barangije barasena bahomaho ibindi barasena mbona hararinganiye uko bakuba basena bari benshi bambaye amakanzu yera nkajya mbona za modoka ziri kugenda ziba abantu ijwi rirambwira ngo ntabwo zari imodoka ahubwo bari abantu bari mu rugendo ariko bahuye n'abakwikizi barabakwikira kandi ngo bari muri iri teraniro Imana ije gukura imisumari nirangiza iringanizi karemoza bayita ishandora mu kazi ukora harimo umusumari irawuhandura muri korari uririmbamo habonetse umusumari irawuvanamo mwivuga butumwa ukora hajemo umusumari data yaje kwitambika mwuka byarana marinete wambaye hajeho umusimari ku ikamba umanikaho imyenda hagaragaye umusimari mu biro byawe bya buri munsi haje umusimari bizinesi yari yaje
biraje Amen hololo Mvuze ubutumwa Imana yampaye Yemwe abarenze imihanda mwe Yemwe abagonganye mugakora impanuka Yemwe ingo zasenyutse mwe Imana iraje yongera ikube Ihomeho yongera isigirize Naho ubundi abadayimoni baraje bashyiraho izahabu bakubaha ifeza baravuga ngo nuko bigenda ni nuko zubakwa nuko babyara ni nuko babyemera iyo umukobwa wawe atwita kabyariri wawe nuko bigenda ngo surwumwe bagenda bakwemeza ariko Imana iravuze ngo iyo misumari igenda isigaho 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 karanja hahombanye yongera isigaho ikofi yawe yarere mu musimari imana irawukura ishyira ni kofi fite cash yarere mu rapota ijambo we kormoso beautiful ijambo wararyambuwe mu muryango hanyuze mu musimari n'inyundo ya kino baratsindagira barakwikira barahamba barahambiriza baravuma baravundereza barahonda baratimbura baratikura barahonjora baramanywa baratwika barakandagira barasyonyora ariko iraje ibigenze neza kandegozamo etero fori wasimisha itoni ereva ayi tawe kongo miya depa umuntu mfamo natere haleluya muramenye da muramenye ntaguhira hano iki gihe napfi kando mezo zomora watabiri bambwiye ngo ndirimbe zitatu ntago naje kubwiriza hanyuma kubw'ububare bwanyu bukabije twishimiye kwibagiriye impuhwe kandi ikazigirira n'isi yose amena vewadaya mando wado pita tote kenezomi reka niyuzurizwe ntarapfa di ya Bandrone saripati kisham Wivara Harundu bji yumfamu yonjera tere Haleluya kamiri gata Hashim iman Senakoza mofoz mana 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 iyo ntabivuga wenda nari guhera ariko ndaruhutse Ingoma zajya kwisi zose zose
Imana ni yabandi azatura mu maguta y'Imana uzamusengera na wahabwa umugisha kwa kudapfa abishakishe gukora ibyiza adacogora imana izamwitura ubugingo umuntu ushaka ubwiza n'icyubahiro n'inshuti ya gatatu yitwa kudapfa nabishakishe gukora ibyiza adacogora imana izamwitura kandi izamwitura ubugingo buhoraho azatu iyo niyo miturirwa mitagatifu no gutura mu maki umavuta ubwo nibwo buzima aya vore donta na masiti paisha egoni mini vo wendu zature mu gice cy'ingunguru haba mupfakazi wo mu gitabo cyake bajye bakureba bavuge batarapfuye kehe karabaje kehe aramwaje ehe baramwirukanye ehe mu bukode uwo nta kigera ariko imana ni kureba bibona utuye mu mafuta utuye mu mavuta ikofi pfumutse ariko utuye bakwita kisura bavuga ngo usa n'ingagi warahombanye ariko ufite iki amavuta ubura abana wenda uwe warabuze urubyaro ariko ufite amavuta kuko udafite abana ariko afite amavuta araruta abafite abana badafite amavuta ushaka ubukanura nabi bavuga ngo arahengereza nk'umuhobobo ariko ufite amavuta bazagukenera uzabasengera ku bw'agaciro k'amavuta bazagutumira telefone bayibyiganireho mukozi w'imana uri hehe nubwo ari nta kibuno ariko ntacyo ufite iki amavuta ufite amafaranga menshi arapfora ariko udafite amafaranga menshi afite amavuta hacaba igisobanuro cya nyuma kiravuze ngo amavuta akurura amafaranga ariko amafaranga ntashobora gukurura amavuta agaciro ni iki amavuta miturire iyo niyo miturire ushaka uzabutuye rwa bijojero aho amazi yose yarugende ahagarara ku isayo y'urwondo uza gusenga wabanje gukunja imyenda ukazitwara mu ntoki wagira ngo uri kongera ukihungura ukazisubiza muri ntacyo uba ahantu hari urwondo rwinshi rw'isayo ariko ufite mu mutima amavuta hari umuntu uri kubyumva ngo atere baze muri baze atere mu baze tera haleluya ishize mu baze uti haleluya kabiri gatatu haleluya shana weza mati wangeni ndu
kumva byose biri gukurura imana bitwaye ikize umuntu muri kumwe mukome ku rutugo mubwire ngo bitwaye ikize bitwaye ikize kwa gaciro ari amavuta bitwaye iki kandi bararisha inyinya kafite inyinya nziza udafite amavuta uzapfoba bafite amenyo yegeranye ndetse impingikirane bafite amavuta bazakuryana inyama bakunywana umusosi baguhekenya n'ifiriti kubera maki amavuta mufite ikibazo cy'ubwiza n'ubwinshi bw'ibintu reka da ibintu birorere ariko tube dufite amavuta kageze ikorwa icyo nicyo gihe kageze ikorwa mawe kageze ikorwa dawe umurimo unoze bakundwa nta kabuza uhesha umukati kageze ikorwa mawe kageze ikorwa dawe umurimo unoze bakundwa nta kabuza uhesha umukati Mubasumba wa mama ye umutera nkunga wakakazi nikora mikunze sinse kurwera iterambere ryanjye nifite minyungu zakakazi Mubasumba wa mama ye umutera nkunga wakakazi nikora mikunze sinse kurwera iterambere ryanjye nifite minyungu zakakazi kageze ikorwa mawe kageze ikorwa dawe umurimo unoze bakundwa nta kabuza uyesha umukati kageze ikorwa mawe kageze ikorwa dawe umurimo unoze bakundwa nta kabuza uyesha umukati ntaga hato mu kibuga cyayo n'ibirori icyo nanga ni ugupfundikanya imbaraga zose nirekura umurimo wahejeje w'amaboko ukora n'umwete ntukagerurewe muyihe agaciro nyaboneka nimukore ibyo ikunda ntibabare ibikorwa by'urukundo biba imihigo imirimo yanyu ntigakemangwewe kageze ikorwa mawe kageze ikorwa dawe umurimo unoze bakundwa nta kabuza uhesha umukati kageze ikorwa mawe kageze ikorwa dawe umurimo unoze bakundwa nta kabuza uhesha umukati iyo mana nibiguhaye impano nzima iryo ni ryo funguro ry'ubuzima ariko si ngombwa kwisabira reka kugena ibiciro keretse aho ugiye bagusabye ngo mubivuganeho hakiri kare ariko bo ubwabo binumiye ugahoho nawe uzirumire icyo baguhaye wemere icyo ushimira imana niyibikora ariko niba kwibuza ceceke utawubibwire nyir'umurimo niba ari we wakwangaje afite icyo akora ku bw'ako kazi nibiguhaye impano nzima iryo ni ryo funguro ry'ubuzima ariko si ngombwa kwisabira ureka kugena ibiciro keretse aho uzajya iyo bagusabye ngo mubivuganeho hakiri kare ariko bo ubwabo binumiye ugahoho nawe uzinumire icyo baguhaye wemere icyo ushimira imana niyibikora ariko niba kwibuza ceceke utawubibwire nyir'umurimo niba ari we wakwangaje afite icyo akora ku bw'ako kazi wakoze kageze ikorwa mawe kageze ikorwa dawe umurimo unoze bakundwa nta kabuza uhesha umukati kageze ikorwa mawe kageze ikorwa dawe umurimo unoze bakundwa nta kabuza uhesha umukati
kagezi korwa mawe kagezi korwa hatawe umuri munoze bakundwa nta kabuza Yesu mukati kagezi korwa mawe kagezi korwa hatawe umuri munoze bakundwa nta kabuza Yesu mukati umuntu muri kumwe mubwire ngo akazi k'Imana kageze ikorwa twararyamye muri guma mu rugo turasenga mwami Imana dushyigikire udufashe insengero zongere zikingure tuzagushima twongera kubona ababyeyi bakuririmbira nitwongera kubona abagabo baguhimbaza abasore bagutambira tuzagushima igirire icyemezo cyacyorezo cyitwa ko covid 19 igenda igihakanyonda akanyonda muramuvuge ngo yakuyemo umusimari mvana umusimari kubita kanyondi mvana umusimari kubita kanyondo mu karere ka Rubavu kubita kanyondi mvana umusimari kubita mu karere ka Kicukiro mvana umusimari kubita kanyondo muri Kanombe kuri umusimari kubita kanyondo iravuga iti ndongeye ndabe mereye mujye mu mate raniro imbavu zarahiriye mu buriri tuvuga ngo waduha tukazasubira gusenga none dusigaye turimo gusenga akazi k'Imana kageze ikorwa dongena eva ikintu icyo gihe cyo kwasama tukarangaza ingoto tukavuga ineza yande Imana none ntabwo bazi ibyabaye yenga bataje none ntabwo bazi ibyabaye ariko kuba hageze habaye ibitanda tebebe habaye ibitanda sayezebe habaye ibitanda sayezebe habaye ibitanda yenga baje haleluya umuntu muri kumwe mubwire ngo nta gihe cyo kwifata dufite Imana yacu yaradufashe byararangiye nta gihe dufite cyo kwifata yadufashe yaradufashe ubundi hasigaye tugiye gukora akazi k'Imana ikibyimbye kimeneke aho guhumiriza duhumirize aho gukanaguzwa dukanaguzwe aho kuyatunura tuyatunure ariko Imana ihure n'abaturage mu izina rya Yesu muyobozi waba yumbabariye nkikopesha nkaruhuka ko na Yesu yagiye atabirangije haza kongera kuririmba bwa biranze we kwifata biranze we reka ndirimbe ninde sigaye wenda mpfu biranze ibintu byo kubyihorera biranze kageze ikorwa papa kandi uhukiremo aho wari umwanya wawe ngo nawe uhumeke ndangije iki cyiciro ntaririmbye zabisiribanga naba nabyishe byaba byapfuye Mbese
umugisha ninde wabasha gutera amahane iyavuze rimwe byose birashoboka nta kintu kijya kimunanira mbese uwiteka iyatanze umugisha ninde wabasha gutera amahane iyavuze rimwe byose birashoboka nta kintu kijya kimunanira Uwiteka twishimira tuzatabarwa ku mugaragaro Uwiteka twishimira tuzatabarwa ku mugaragaro atabara abantu be izuba riva ku mugaragaro akura gucyavu akicazanya n'ibikomangoma Ibigeragezo bisuma nk'inyanja Dore ababisha barakuzengurutse Ntubatinye uri kumwe n'umutabazi Biragaragara n'iminsi ugezemo Ibigeragezo bisuma nk'inyanja Dore ababisha barakuzengurutse Ntubatinye uri kumwe n'umutabazi Uwiteka ari mu ruhande rwacu Umugisha wacu yabande yembe Uwiteka ari mu ruhande rwacu Umugisha wacu yabande yembe Uwiteka ari mu ruhande rwacu Akiyemeza kuturwanirira Umwami Yesu akatuburanira Abamarayika batuzengurutse Umugisha wacu yabande yembe Kwegamiye umugabo ukomeye Kwegamiye umugabo ukomeye Abera twegamiye umugabo ukomeye Ari we Yesu Atabara abantu be Izuba riva ku mugaragaro Akura ku cyavu Akicazanya n'ibikomangoma Yanze gupfukamira umwana w'umuntu Hamana tegeka b'Abayuda bose Bagomba gupfa ntihasigare n'umwe Moridekayi ku irembo ry'ibwami Yanze gupfukamira umwana w'umuntu Hamana arategeka ati Abayuda bose Bagomba gupfa ntihasigare n'umwe Abayuda bagombaga gupfa Ijuru ryahise ribatabara Inzandiko zasinywe n'abantu Gukiranuka kurazisiribanga Ubwo Abayuda bagombaga gupfa Ijuru ryahise ribatabara Inzandiko zari zasinywe n'abantu Gukiranuka kurazisiribanga Zerubabeli Yesu yaranesheje azabisiribanga azabisiribanga ibikubere inzitizi dore yasiribanze ibya Zerubabeli Yesu yaranesheje azabisiribanga namara kubisiribanga icyo gihe nibuzabona ijambo namara kubisiribanga Imiryango izaboneka Namara kubisiribanga Abakwanga bazagukunda Narangiza kubisiribanga Uzahaguruka ushime imana yawe Uririmbe nguri imana nyamana Imana nyamana Uri imana nyamana Imana nyamana
mana we yewe mana we kurinda mana we numwihariko wawe igitara cy'amahanga yewe nyirububasha nyirubushobozi mana mu kibuga cy'amacenga ya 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 kurinda mana we yewe mana we yewe mana data imana mwana mana muka wera yewe mana we ayiya mana we akira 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 umudiho akira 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 umudiho mana we kurinda mana we kurinda mana we kurinda mana we ibitubera inzitizi iwara bisiribanze ura bisiribanga ubuzima buraboneka mana we kurinda mana we ibitubera inzitizi izabisiribanga ibitubera inzitizi izabisiribanga ibitubera inzitizi izabisiribanga ibitubera inzitizi Imana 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 Urangiza Imana Bazabuyonde Imana Ashoboye Imana Imana Yera Imana Uzimbaraga Imana Uwa Utaba Imana Imana Yera Imana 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 Yes.
Urima. Mutuze. Mworoherane, mworoherane. Mutuze tworoherane. Abakiranutsi inyayi neza umuvuko siwibyapfu bye bigapfubuka bagihagazaho nyamuce kare mwabanzi bagacoka bacuramye bubamye yantumye ngo nkubwire ko afite ijambo ryo kukubwira kiza byabakiranutsi inyayi neza umuvuko siwibyapfu bye bigapfubuka bagihagazaho nyamuce kare bagacoka bacuramye bubamye yantumye ngo nkubwire ko afite ijambo ryo kukubwira agufite irindi banga ashaka kukumenera ngo bya bihe byiza mwagiranye arabizirikana agufite yayandi makuru ashaka kukubwira yantumye ngo nkubwire ushaka umwanya umwegere maze akumenera ibanga agufite irindi banga ashaka kukumenera ngo bya bihe byiza mwagiranye arabizirikana agufite yayandi makuru ashaka kukubwira yantumye ngo nkubwire ushaka umwanya umwegere maze akumenera ibanga bigenzo uzayoborwe n'umwuka ikingenzi nuko w'Imana igushaka ibona uhahagaze uruhisha rwayo rwica gaterera nzamba ibya Yesu birya barambije abarambiwe bagiye dore uko uzabigenzo uzayoborwe n'umwuka ikingenzi nuko w'Imana igushaka ibona uhahagaze uruhisha rwayo rwica gaterera nzamba ibya Yesu birya barambije abarambiwe bagiye agufite irindi banga ashaka kukumenera ngo bya bihe byiza mwagiranye arabizirikana agufite yayandi makuru ashaka kukubwira yantumye ngo nkubwire ushaka umwanya umwegere maze akumenere ibanga agufite irindi banga ashaka kukumenera ngo bya bihe byiza mwagiranye arabizirikana agufite yayandi makuru ashaka kukubwira yantumye ngo nkubwire ushaka umwanya umwegere maze akumenere ibanga abakiranutsi ntibatungurwa n'ibyago n'ibyiza bibageraho babimenyeshwa hakiri kare impamvu Imana ikigutumaho nuko itigeze kuvuma ngwino mukorane inama ifite ijambo ryo kukubwira abakiranutsi ntibatungurwa n'ibyago n'ibyiza bibageraho babimenyeshwa hakiri kare impamvu Imana ikigutumaho nuko itigeze kuvuma ngwino mukorane inama ifite ijambo ryo kukubwira agufite irindi banga ashaka kukumenera ngo bya bihe byiza mwagiranye arabizirikana agufite yayandi makuru ashaka kukubwira yantumye ngo nkubwire ushaka umwanya umwegere maze akumenere ibanga agufite irindi banga ashaka kukubwira
yantumye ngo nkubwire ushaka umwanya umwegere maze akumenera ibanga agufite irindi banga ashaka kukumenera ngo bya bihe byiza mwagiranye arabizirikana agufite ayandi makuru ashaka kukubwira yantumye ngo nkubwire ushaka umwanya umwegere maze akumenera ibanga arabishaka kugira ngo ube umuragwa ugejeje igihe ukuze wujuje ibikwiriye nuko wongera ukegerana na Yesu we kegerana nawe ugatindana ubundi icyo bakurusha nuko bakurusha gutindayo nawe icyo uzabarusha uko uzajya ugatindayo kuza aho Yesu ari Yohana 6:35 Yesu arababwira ati nige mutsima w'ubugingo uza hondi hazasonza na hato aho hato hitwa icyena kandi icyena kije iminsi myinshi birangira ubaye umuguta nunyize ntabwo azagira inyota na hato muyobozi ni ukuri do ndakurahiye ndareba nkasanga abakristo bawe badashaka gushyiguka wagira ngo barashaka gukomeza kwifashirizwa mufashwe nimushaka muhigumire nta ushaka gushyiguka kandi indirimbo ebyiri nazirangije keretse niba urambwira utishyiramo iya gatatu wasanga ariyo bari bategereje ntabwo rero abantu bashobora kuzibona bose cyangwa ku kugira ibyuma by'ikoranabuhanga biziraho diregite ubwo ushaka kubona izindi ndirimbo Imana ikaba yaramutije agatelefone azajya zishaka kwa YouTube channel yitwa Mwene Gihome TV aho ngirayo nke zanjye ariko ibindi bikorwa byinshi bisanga kuri Zaburi nshya kwa Prezile uriya mugabo ni ikamera murebo iyo wanditsemo Mwene Gihome byose biraza ngo akakwituraho ubwo wenda keretse ushaka izina ry'indirimbo hanyuma uzishaka kuri WhatsApp uzajya ushyiramo 0782 43 29 0788 ubwo niyo ya nomero uzampamagara uje kunteza imbere kuri smartphone nyabugogo hari igihe wasanga ari cyo gihe ariko Imana itugirira gutya ikaduha umugisha tukabona amafaranga ariko wajya kuguruka gurira ibisambo by'ibiyozi bya kimyozi bikayakumyoraho kagukubita igitelefone cyiza ariko bikagucucura cyangwa bakayiguha ariko bakaba baguhangikiyemo ngwino kwa Mwene Gihome Nyabugogo muri etaje tuguhe telefone nziza haryo uri kwandika nomero kandi tuguce makeye ubu naje hanaje mfite eshatu mfite ya 80 mfite ijana na cumi mfite n'iyi 12 ariko ni gatushe nkunda gukora cyane gucuruza amatachi ariko niba ufite makeya ujye umbwira uti aro 0788 diyo ntago zarangiye 42 30 29 hari n'igihe waba ufite ubukwe ukaza tukavuga neza Imana tukabuyobora hari ukuntu bakuyoborera ubukwe bagashyiramo ibintu byinshi bya gipagani kandi tugomba kubihuza na Bibiliya yuduhamagara uduhe makeya ariko atahe yasyawe tugiye kuririmba indirimbo yitwa Ishyanga Ryera yemwe bashyanga ryera mwe yemwe mwabaragwa mwe muri mani bakuze ku rwego muragwa rwose Kabara kuzukunya mazara gusama mu bihe bikomeye
ye barakuzomera urakomera none doruriho uwite kandi we wabikoze shanga jera we akomeje imihigo yo kukurengera za korana ibindi barakuzugunya maze aragusama urihe bikomeye barakuzomera urakomera none doruriho uwiteka niwe wabikoze shanga jera we akomeje imihigo yo kukurengera azakorana ibindi azakorana ibindi komeza imihigo yawe utere intambwe ujya mbere shanga jera we abakurakariye bose bazakorwa n'isoni shanga jera we Jamera,
komera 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 Chamanyera we Miri jambo ryawe mana yanje amera nk'ingabo zirwanye zigatsinda zigasigara ziri kugabana iminyago nishimira ijambo ryawe mana yanje nishimira ijambo ryawe mana yanje Gari mubutayu Ishimayeli yari hafi yo kunogoka Ubufukurira kari babitunguranye Uvuga kwa zabawa kabuboko bukomeye Umuryango wa Ishimayeli waragutse Ijambo wavuganye nawe wararisoje mana Uvuganye ijambo naha Ishimayeli yari hafi yo kunogoka Umufukurira kari babitunguranye Uvuga kwa zabawa kabuboko bukomeye Umuryango wa Ishimayeli waragutse Ijambo wavuganye nawe wararisoje mana Nishimira ijambo ryawe mana yanje Sigara ziri kugabani minyago Nishimira ijambo ryawe mana yanje Nirategeka Nishimira ijambo ryawe mana yanje Amera nk'ingabo zirwanye zigatsinda Sigara ziri kugabani minyago Nishimira ijambo ryawe mana yanje Ubushagarira bw'iruko umubiri wanjye agira ngo sinigeze nsoma bibiliya amera nk'umuntu utarigeze no kuyitunga uko ijambo ryawe rivuzwe mpora ntungurwa sinshobora kurimenyera rihora rinyemeza niryo rikomeretsa kandi rikanomora wararivugutiye urifatisha ibyemezo iyo ndikumva ijambo ry'ibyo wandikishije ubushagarira bw'iruko umubiri wanjye agira ngo sinigeze nsoma bibiliya amera nk'umuntu utarigeze no kuyitunga uko ijambo ryawe rivuzwe mpora ntungurwa sinshobora kurimenyera rihora rinyemeza niryo rikomeretsa kandi rikanomora wararivugutiye wifatisha ibyemezo nishimira ijambo ryawe mana yanjye amera nk'ingabo zirwanye zigatsinda zigasigara ziri kugabana iminyago nishimira ijambo ryawe mana yanjye Nishimira ijambo ryawe mana yanjye amera nk'ingabo zirwanye zigatsinda zigasigara ziri